Ahantu mwandangira akazi, ko nshaka akazi ko mu rugo. Umeze nk'aho ushaka akazi. Ndashaka. Ese washobora iki disi? Akazi kose ko mu rugo ndakazi. None se wakugira umugore kugira ngo umushakire akazi ahubwo? Oya, ntabwo ndageza imyaka yo kuba umugore, kuko ndashaka kubanza gukorera amafaranga rwose. Ubwo nkubwire ukuri, reka nkubwize ukuri rero. Nanjye ureba aha ngaha, umugore wanjye yarapfuye, nta mugore mfite muri ino minsi. Ahubwo ikintu nifuzaga wowe ari njye ukaguha. Oya pe, mvuye mu rugo mbabwiye ko ngiye gushaka akazi, ntabwo mbabwiye ko ngiye gushaka umugabo. Ahubwo undi ahantu bashaka umukozi wandangira. None se uturutse he disi? Iwacu niyo siyo nyine, urumva ko mabaye ashaka akazi. Ese ntabwo ariko byagombye kugenda, ariko nta kibazo. Hari umubosi wambwiraga ngo arashaka umukozi. Reka rero nkujyane. Ntacyo wabungiriye. Reka rero nkujyane, ariko nzagenda gusura, hari Oya, ikibazo? Nta kibazo rwose, bizakunda. Gusa hose ufitemo imyenda, ariko byose kugira ngo wabimwite. Nabonye nyine, urumva na Ubuse wakoropa, ukoza amasahani, ukoza abana? Nzi gukoropa, nzi koza amasahani, nzi guteka neza, gufata neza abana. Urumva akazi ko mu rugo n'ubundi ndakazi kose. No kubagara ibishyimbo no gutabira byose Byose. Washobora? Icyo mpa ni akazi njyewe, byose nabikora. No se ubundi bakwita gute? Nitwa Jenny. Jennifer, akazi nzi kari akabutibure, none uko birantunguye rwose, ntabwo nzi ko wakoze uzagashobora. Hari igihe nyine se kuba abasirimu, hari igihe biba byanze. Oya, nanjye gusa nkunda umuhati ufite. Urumva kuba uzatereka mva mu rugo ize neza amafaranga hano mu cyaro. So ariko dore turageze, dore ni kuri iriya nzu. Ese bariyora? Eh? Bariyo? Ndabona inkweto, ndabona bakinga, ubanza ariyo. Reka tugerageze turebe. Ariko ndizera ko ibintu bibuze gucamo rwose, ntugire ikibazo. Nkaba ngize Imana. Ariko wanarushye. Naturutse kure. Ibintu byose. Ishomeri. Ariko se ni umukobwa ntawe numvisha akomanga. Ako sinababwiye ko muzajya muza mu mpera z'ukwezi kumwega ku Mana nyagasani. Aze kuba ufite ibigambo byinshi musaza. Uraho sha, merci. Bimeze bite Yuda? Ah, ni sawa. Amakuru se? Uyu mwana mwiza se umukuye he noneho? Ko Mana yanjye narumiwe noneho. Nyine ndibuka cya gihe umbwira ngo urashaka umukozi, ngo umugore ngo Sha, ajya n'ubu ku si kazi. turamubona. Dore umugore ndaza kuruhuka, nta gituma nsinzira. Akaruhuko mba narafashe kose kamarira mu bitutsi by'iyo ngo umukozi, ngo abana, ngo ibiki. Urangura icupa. Kabafasha umuzizi. Uno mukobwa twe twari duturanye kuri joro, urabizi ko ariho nkomoka, ari igisekuru cyanjye kivu. Turahuye, ndayoberwa, arambwira ati dushaka ahantu mundangira akazi. Soza sha, amakuru se bakwita nde? Nitwa Jennifer. Bakwita Jennifer, nanjye ni kuri joro. Ubwo rero Muhuriye hose kandi noneho. Dore nabigiriye hariya kumwe agacupa hariya kwa Myasiro, urumva? Noneho arambwira ati ndashaka akazi. Ndavuga ati uvuye mu rugo ugeze hano ute? Ati rwose mu cyaro bimeze nabi. Wari ubizi ko ndi mu rugo? Nanjye nyine nje arimo arafasha iyo nakubona mba mujyanye mu rugo. Ahubwo reka nkubwire, wowe reka nirukanka n'ubundi. Ubwo ninjye kunywa ahantu agacupa, dore nasaga ni wa bagabo w'inshuti zanjye. Dore na madamu ntahari, ubwo araza ahamusanga. Urakoze. Dore uyu ni umwana wanjye. Nzava muri konti Sibyo? nkugurira agacupa, ariko Iryo jambo reka ni naryo urabizi gushaka. ko abagabo aho basezeraniye nibo bahura. Urava, urumva, ariko Jennifer ni karibu. Dore ni umukobwa wanjye, murebe wirebe. Ewe, inkweto z'aha ngaha ntukazihasige. Nabonye na po z'abana baziba, nkanswe inkweto yewe. Nari ndi mu kazi, ndimo nakora document, akazi naraye ntashye ntarangije, mba ndimo ntakorera hano ubwo mba ndi muri konje. Ngaho Jenny. Urakoze cyane. Ubu se akazi uzakabasha? Nzakabasha, nari nsanzwe nkakora uko kaje kubura. Kaje kubura? Naje kurwara ndataha, nari nyize rero nongeye gushaka akandi. Ko ndabona ushobora no kukabasha. Ndakazi pe, akazi kose. Akazi kose ndakora, uzakabasha. Okay. Ndakora. Hanyuma rero madamu wa hano ntawe uhari. Hano tugira abana babiri. Usibye ko kamwe gakunda kunyara ku buriri cyane. Nta kandi kazi kabaho usibye gufura imyenda y'abana, ariko ndabona wowe uzayibasha. Nta kibazo. Uzayibasha, madamu bari ku kazi, ni njye uri hano muri konje. Urumva ko dushobora kuzakorana neza, nta kibazo. Okay. Noneho igikapu gishyire hano, naba nkweretse aho buri, sibyo? Nta kibazo. Ndabizi, ndabona uzi no kwambara neza, uri umusirimu. Kuri juru hashobora kuba ari heza. Sawa sawa, ngwino nkwereke. Sawa, ubu ugifashije hano, nta kibazo. Ngaho ngwino, mbwira uba ugiye hariya nkwereke uturimo urimo gukora, nta kibazo. Sawa. Mwiriwe, chéri. Oh, hani, bite? Ni sawa. Kose kuba watinze gutahara, meze neza se? Meze neza. Dore zana iyo mareti, uba wiriwe wirukanka. Akazi se byagenze bite? Akazi byagenze neza. Dore nanjye mba ndi kugakorera ahangaha. Akazi ariko ndabona kakwishe. Eha, biba bikomeye. Hanyuma Iriya bag se ni iyande? Ako se wajya witonda nakubwira? Wowe sinjye uba wiriwe hano, wajya ureka akaguha amakuru yose yo mu rugo. Dore hano twabonye umushyitsi, ni umukozi, twabonye umukozi. So urajya ngo ndazi inkeke ngo abana ngo koga, wumvaga nzajya noza abana bawe nkabafatanya n'aka kazi? Wowe ukunda abahungu gusa. Ni umukozi w'umukobwa, umukozi mwiza, umwana mwiza nabonye wubaha, ushobora kubasha akazi. Abizi natatubera nka ba bandi, sibyo? Ariko ni umwana mwiza, urumva, ndabizi azabibasha. Reka muhamagaraze. Harya yitwa ndera? Yewe muko! Karame. Jennifer! Karame. Ngaho ngwino usuhuze nyokobuja, dore yaje, yavuye ku kazi. Unamwibwire, umubwire aho uturutse hose. Dore ngo Babuze muri aho, muri aho. Amakuru ni meza. Urabona atari umwana mwiza? Ndabibona. Ni umwana mwiza cyane, akazi azagashobora rwose. Akazi uzagashobora. Yakubwiye se ko akazi kose akazi? Yewe, akazi kose arakabashije. Nyine kose kose. Kose kandi dore narakubwiye, itiku ryawe, nakubwiye kujya uhora ucyogoza buri gihe. Ese ikindi kirenze aho ngaho ni iki? Akazi kose arakabashije, hari ikindi? Ubu se ubu Niba azi gukoropa, akaba aryama. Ihabara ryanjye, attention utabasesereza. Uribuka ukuntu waraye umbwiye nijoro? Urabyibuka? Ndabyibuka ko dushaka umukozi, ariko ubu twamuretse. Kubera ko utampamagaye ngo umbwire ko yaje, ngo umbwire gahunda nafashe. Ni ngombwa se ko nzajya mfata umwanzuro nkabanza kukugisha inama? Chéri, ndabyumva, uri nyir'urugo. Ariko nawe ni urwawe, niyo mpamvu rero. Rero ntabwo ari bugume hano. Arahaguma. Oya, nta kazi gahari. Arahaguma, je suis sûr, arahaguma. Nta kazi gahari ko gukora. None ugiye kureka akazi, ujye uza wite kuri ruriya rubyaro rwawe? Yego, aho kugira ngo agume hano, njye nawe. Araguma hano, araguma hano, araguma hano, ibyo ndabivuze. Ntabwo mushaka hano. Okay, ibintu ni bibiri, siko bimeze? Araguma hano cyangwa ukatusubira ikinira usubira ivuko, siko bimeze? Ngo ngwiki? Araguma hano cyangwa se ugende. N'ubundi erega nawe bivuze ko ari ihabara ryawe. Ntunsesereze, wabyumvise? Jennifer, ntugire ikibazo, urumva wenda ntabwo byakiriye neza, ariko ari buze kubifata neza, sibyo? Njye mbifata neza. Erega n'ubundi nawe bivuze ko uzazana amahabara n'ayandi. Kandi ufite ikibazo. Nta Ikibazo cyo kibazo mu na bwonko. kimwe mfite cyo mu bwonko. Wagiye kumvuza. Ade, ndakubwiye ntuceceka. Araguma hano cyangwa se usubire ivuko, siko bimeze? Ntabwo ahaguma. Nakubwiye nti araguma aha cyangwa se uba ari wowe ugenda. Uranyumva neza? Uranyumva? Ntabwo ndi kukumva. Ntabwo unyumva? Okay, reka nze mbanze nitaba uno muntu, uraje urabyumva neza. Usange wamaze kubitekerezaho kandi wafashe umwanzuro ko agomba kuguma hano, agatangira akazi kwanza, akajya no gufurira myenda iri hariya. Agataha. Nakubwiye nawe kugira ngo atahe, wowe wagira uti? Jya kwitaba. Sawa. Ah oui. Yeah, nari ndi mu rugo gatoya, hari ibyo nari ndimo. Okay. Nta kibazo. Waza nta. Sawa. Ahubwo ni nyiramukobwa mwiza, nagira ngo mwakire amabag yanyu, nimurangiza musohokere mu rugo. Ntabwo mwambabariye ko nzitwara. Oya. Mwambabariye. Oya, oya, sohoka wigendere. Urugendo rwiza, bye. Subira, ugiye he? Ugiye? Ni njye mugabo mu rugo, ntashobora kugukura aha ngaha. Nakubwiye nti niba utamushaka hano, go out. Nanjye namubwiye, ndamubwiye ngo nasohoka atahe. Nakubwiye nti niba utamushaka hano, go out. Ahubwo bari wowe ucana. Cana ugenda. Pu, genda.